Twongeye kubasuhuza abakunzi ba The Vibes Triple Rwanda, tugiye gutangira inkuru nshyashya yitwa Amaraso si amazi. Agape ubwo yari yicaye muri jardin y'iwabo, ubona ko afite ibitekerezo byinshi, yahise abona papa we kuri salon ari kuvugira kuri telefone, agenda amusanganira, yumva papa ari kugambana na Junior bashaka kwica Zamu. Niko Junior, urabizi niwe muko wanjye nshaka. Nahise mutandukatana. Gusa niba wamenye neza ko uwo musore ukuri wanyu ku gasore gakurupa ku mwako ka maringaringa kari gushaka kuwunyurira, karabona icyo ndi cyo. Kandi uretse n'ibyo, kuva ryari ni poruteka maringaringa agasonga kareka amafuti gashaka kumbera umuga, birasekeje biranababaye. Gusa ako gasore kagomba kuva mu nzira, kagomba kuva mu nzira soni. Kandi niba naba ngombwa ubuzima arabutanga nta soni. Tegura abasore mbone nkwereke. Agape yahise yumva ayo magambo, yaratunguwe cyane, ubwoba buramwica, ahita asohoka yiruka ajya kureba Zamu. Ntiyigeze yita ku modoka kuko yasaga nkaho yataye umutwe. Akigera imbere ya Zamu, Junior nawe aba arahageze. Agape yabuze uko abigenza, abura uko yakegera Zamu ngo amubaze koko nimba ari we Honore. Junior yahise afata Agape ahita amwinjiza mu modoka ye, maze Agape ahita asakuza cyane abwira Zamu: Zamu uhunge batakwica, mbabarira uhunge batakwica. Zamu yahise yibaza kuri iryo jambo rigarutse ubugira kabiri, yibuka ko Juliet yabivuze, ndetse nawe yibuka ko uwo mukobwa amaze kubivuga. Zamu yahise ahunga, yasohotse yihuta arataha iwabo, ariko nta kintu byari byatanze kuko papa Agape ndetse n'abarinzi be bari bakurikiranye Zamu. Zamu akigera iwabo yahise atekerereza mama we uko ibintu biri kugenda, amubwira ko atazi icyo ari kuzira. Akimara kubwira mama we gutyo, mama we yahise amubwira: Yewe mwana wa, gukora mu bakire ndabona bigukozeho pe. Bari banyishe. Muri ako kanya bahita bakomanga. Ba bagabo bari bamukurikiranye bahise baza baramufata, baramukubita, mama babura uko yanamutabara. Bahise bamutwara bamwinjiza mu modoka, maze mama we asohoka yiruka avuza induru, atabaza cyane, atakamba ngo bamuhe umwana we. Akigera imbere y'izo modoka, yahise abona umugabo wari wicaye mu modoka ari we papa Agape. Bahuje amaso bose bamera nk'abikanze. Imodoka yarinze irenga, papa Agape na mama Honore bakirebana. Rero twaba tubasaba ko mwadukorera subscribe kugira ngo dukomeze gusangira izi nyigisho zikubiye muri iyi nkuru.